Tekereza wahuye n'inzoka ndende cyane kandi iremereye cyane kurusha izindi zose ku isi. Bimwe muri ibi binyamaswa by'inkazi bishobora kumira ibikoko binini cyane byose nta nkomyi. Ibindi bikagira ubumara bukomeye bushobora kwica umuntu mu minota nk'iyo guhumbya kikimara kumurumaho gatoya. Muri iyi video tugiye gutembera isi y'inzoka nini cyane kurusha izindi zose zabayeho muri ino si. Zifite imitsi ikomeye cyane zishobora gufata no gukanda ikintu cy'ubuzima kugeza ku nzoka zifite ubumara butangaje kandi butagira uko bungana. Witegure gutungurwa no kumenya inzoka 10 nini kurusha izindi zose ku isi zabayeho ndetse zinariho kuri kano kanya. Byose numara kubimenya turizera kuri bwandike igitekerezo cyawe muri commentaire, ubundi tukabana umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe uri kumva Tony Breeze Official, bahaye ikaze. Uyu munsi tugiye gukora urugendo turebe inzoka ndende cyangwa se ziremereye zinafite n'ubumara burengeje kurusha izindi zose zabayeho muri ino si. Ku mwanya wa 10 turahasanga inzoka yitwa Black Mamba. Black Mamba niyo nzoka nini ifite ubumara muri Afrika. Ifite ibara ry'icyatsi kibisi, icyatsi cy'umuhondo cyangwa se igikara, ariko si kenshi cyane umukara nk'uko izina ryayo ribivuga. Black Mamba uburebure bwayo buri hagati ya metero 2 ndetse n'ibice 2 na metero 2 n'ibice 7, ariko hari izindi zabaye ndende zigira kuri metero 4 ndetse n'ibice 3. Ni imwe mu nzoka zifite umuvuduko mwinshi cyane kuko ishobora kugenda ibirometero 20 ku isaha. Ubumara bwayo bushobora kwica umuntu mu minota 30 yonyine aba amaze gupfa mu gihe cyose yaba imaze kumuruma. Iyo adahawe imiti y'ibanze cyangwa se igabanya ubukana bw'ubwo bumara iba amaze kumushyiramo, mu minota nk'iyo guhumbya aba amaze kwitaba Imana. Ku mwanya wa 9 turasanga inzoka yitwa King Cobra. King Cobra ni inzoka ndende cyane ifite ubumara buremereye hano ku isi. Iba muri Aziya, ikura kugeza kuri metero 5 ndetse n'ibice 7 kandi ikagira ibiro bigera ku 9. Ikunda kwirinda abantu ariko ntiyihanganira umuntu wese waba ushaka kuyikoraho. Ubumara bwayo bushobora kwica abantu mu minota 15 yonyine, kandi imwe yonyine iyo yageze mu bantu ishobora kwica abantu 20 icyarimwe. Ku mwanya wa 8 tuhasanga iyo bita Reticulated Python. Iyi ni imwe mu nzoka ndende kurusha izindi zose, uburebure bwayo kugera kuri metero 8 ndetse n'ibice 7. Ariko hari imwe yanditswe muri Guinness de Record cyangwa se yaciye agahigo mu mwaka wa 2011, yari ifite metero 7 ndetse n'ibice 6 kandi ipima ibiro 158 n'ibice 8. Irya ibikoko binini nk'ihene, ingurube ndetse n'ibindi byinshi biremereye kandi binini. Ku mwanya wa 7 turahasanga iyo bita Burmese Python. Ni inzoka iba muri Aziya y'Amajyepfo. Yo iyo yamaze gukura ifata metero 7 ndetse n'ibice 6 n'ibiro bigera kuri 90 byose. Ifite ubushobozi bwo kwibira mu mazi mu gihe kigera ku minota 30 yose. Nubwo ifite ubushobozi bwo gukurura abantu, ntabwo ari nziza mu kubona neza, ahubwo ikoresha ubushyuhe bwo mu kanwa cyangwa se n'impumuro yabyo. Ku mwanya wa 6 turasanga iyo bita Titanoboa. Titanoboa niyo nzoka nini yabayeho kuri ino si, ikaba yarabayeho nyuma gato y'iherezo ry'inyamaswa bya dinosaur. Yari ifite uburebure bugera kuri metero 12 ndetse n'ibice 8, ipima ibiro 1133. Yabaga ahantu hashyushye kandi yari umwami w'ishyamba rya kera. Kugeza kuri ubu ngubu umwami w'ishyamba tukaba tumwita intare. Ariko se koko nibyo? Twandikiye muri comment, ese umwami w'ishyamba ni intare? Ku mwanya wa 5 turasanga iyo bita Diamond Back Rattlesnake. Iyi ni imwe mu nzoka zifite ubumara bwinshi cyane muri Amerika y'Amajyaruguru. Ifite amenyo maremare agera kuri santimetero 2 n'ibice 5, ashobora gutanga ubumara bwinshi bushobora kwica abantu 3 icyarimwe. Ibihe byayo byo kubyara bimara amezi 6 yonyine kugeza kuri 7, ikabyara inzoka zindi zigeze kuri 20 zose. Ku mwanya wa kane turasanga iyo bita African Rock Python. Iyi ni inzoka nini cyane muri Afurika, igera kuri metero 6 kandi ishobora kurya ibikoko binini nk'inyamaswa zo mu gasozi, dore ko mu myaka y'1958 hari imwe yafashwe irimo Nile Crocodile ifite uburebure bwa metero 1.5 mu nda yayo. Urumva rero inzoka nk'iyo ngiyi imira crocodile yonyine cyangwa se ingona yo mu mazi ntabwo iba yoroshye. Guhura nayo ni ukuba wasezeye ubuzima bwawe. Umwanya gatatu turasanga iyo bita Amethystine Python. Iyi ni inzoka iboneka muri Papua New Guinea, Australia na Indonesia. Ifite uburebure bwayo bwa metero 5 kugeza kuri metero 8, ariko bivugwa ko hari izirenze metero 8.5. Irya udukoko dutoya, imbeba ndetse n'imbogo ntoya zikivuka. Ku mwanya kabiri turasanga iyo bita Green Anaconda. Iyi niyo nzoka iremereye kurusha izindi zose ku isi, ipima ibiro bigera kuri 227. Ifite uburebure bwayo bwa metero 8.43. Nubwo Reticulated Python ariyo ndende kurusha izindi, iyi niyo iremereye cyane. Ikunda kuba ahantu hari amazi nko mu misozi n'imigezi. Ishobora kurya inyamaswa nini nka jagwa cyangwa se igisamagwe, ibikururanda n'inyamaswa zo mu mazi zose. Anaconda irazisasira iyo yamaze kuzigeraho. Naho ku mwanya wa mbere turasanga iyo bita Boa Constrictor. Iyi ni inzoka igira ibara ritandukanye bitewe n'aho iba igeze, yaba umutuku, icyatsi, umuhondo cyangwa se igitukura. Igira uburebure bwayo bwa metero 4 kandi ikagira ibiro birenze 45. Ikoresha imitsi yayo kugira ngo ifate igikoko maze ikagikuramo umwuka kugeza gipfuye. Iyo ihuye n'izindi nzoka igomba kuba maso cyane, kuko zimwe muri zo zifite ubumara bukomeye cyane, naho izindi zifite imitsi ifite imbaraga nyinshi zishobora kugufata ntushobore no kuva aho uri ako kanya. Izi nizo nzoka 10 zose twabateguriye kuri uno munsi. Twanyuze mu rugendo rutangaje rw'inzoka nini cyane kurusha izindi zose ku isi. Zimwe zifite imitsi ifite imbaraga zikomeye cyane, izindi zifite ubumara bushobora kwica mu kanya nk'ako guhumbya. Izi nyamaswa zigaragaza ubuhanga bwazo mu buryo buteye ubwoba, zaba ari izisatira zituje cyangwa se izifite umuvuduko utangaje. Ese ni iyihe nzoka yagushimishije cyangwa se ni iyihe yaguteye ubwoba kurusha izindi zose namaze kukubwira? Ntucikwe, kandi like and subscribe, kandi uhitemo neza Tony Breeze Official, tubagezaho ibyegeranyo bigiye bitandukanye kandi by'ingenzi kurushaho kumenya. Mugire ibihe byiza. Ciao ciao.